mwageze mu myaka nk'iyacu mu burubyiruko turifuza mudusangize mu gihe cyanyu igihe mwari urubyiruko umuco wo gukorera bushake wari ufite ishusho imeze ite tubonereho no kugereranya n'iki gihe urakoze icyo ashaka kuvuga nuko ibye n'abandi byo twanyizemo byaduhaga nta guteta nta mwanya n'abandi ndabizi ko nta guteta nta n'impamvu yo guteta kudateta rero byatumaga utekereza ariko kuki cyangwa ejo azaba hameze hate ariko dufite n'ikindi kiganiro bambwiye ko hari ikindi kiganiro tukomeza wenda bariho tugikomereza sibyo ibindi ibyo ntavuze tubikomeze mu kindi kiganiro bambwiye tugiye kugirana bambwiye ngo ninza hano simpave batampaye andi mabwiriza murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika turabashimiye cyane aje kumpa amabwiriza nari mutegereje murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika kubw'impanuro muduhaye nk'urubyiruko rw'abakorerabushake tubijeje ko tugiye gushyira mu bikorwa turi intore zizi gutumika nk'uko mubitwemereye rero tugeze mu mwanya mwiza wo kwakira ibitekerezo n'ibibazo by'urubyiruko baravuga mu kinyarwanda ngo ujya gutera uburezi arabwibanza reka nkoreshe uyu mwanya nanjye mubyaze umusaruro nkubaze ibibazo bibiri ngerageze yego mikorofone iravuga sinumve yego murakoze cyane ikibazo cya mbere nifuza kukubaza nk'urubyiruko rw'abakorerabushake dukora ibikorwa bitandukanye ariko se mu iterambere ry'igihugu turebye aho igihugu kigana ni hehe mwifuza ko twashyira imbaraga nyinshi cyane nk'urubyiruko aho mwashyira imbaraga cyane aho bihera ku musingi wabyo ni mwebwe ubwanyu kwiyubaka buri umwe kwiyubaka mukomeza kugira ubushake gusa ntibuhagije ushobora kugira ubushake ariko udashoboye kugira ibyo ukora ndashaka rero ngo wiyubake n'igihe wageze ubushake bwo kugira icyo ukora ushobore kugikora sibyo abenshi muri hano bagomba kuba bari mu mashuri cyangwa barayarangije cyangwa bafite ibindi bakora ariko kwiyubaka no kumenya nk'uko nabivuze kare ntabwo ari ibyo mu mashuri gusa n'ubuzima ubwabwo ubayemo buguha inyigisho niba uva mu muryango wenda utameze neza ukennye mu cyaro kure iyo ngiyo ibyo bifite uko bigukoraho ndetse bigatuma ukwiriye gutekereza utavuga utari bwo kuki ari igihe kuki ari twe kuki ari igihe n'umuryango wanjye cyangwa n'abaturanyi tumeze gutya twakora iki iyo mibereho rero ituma utekereza ituma ubaza ituma wibaza ituma ushakisha cyatuma uva muri iyo mibereho wumva ikubangamiye wumva atari myiza cyangwa ibangamiye abandi ibyo rero bishoboka ari uko ukora uburyo bwo kwiyubaka igihe cyose intambwe ya kabiri nabivuze nabyo nta muntu umwe uba kamara ni ukuvuga ngo rero wowe nanjye n'undi buri wese iyo yibaza ibyo yo kwiyubaka yo gukemura ikibazo kitureba iyo dushyize imbaraga zacu hamwe
tugakorana twubaka byinshi twubaka ubumwe twubaka n'ubushobozi duheraho rero murakoze cyane ikindi kibazo cya kabiri mfite mwageze mu myaka nk'iyacu mu burubyiruko turifuza mudusangize mu gihe cyanyu igihe mwari urubyiruko umuco wo gukorera bushake wari ufite ishusho imeze ite tubonereho no kugereranya n'iki gihe urakoze cyane icyo kirakomeye icyo kibazo kirakomeye nabaye muto nkawe ariko nkamwe bivuze igihe nabaga mfite imyaka icumi kampere kuri cumi n'itanu hari n'abandi wenda baba bafite cumi n'itanu hano cyangwa bataje hano njye muri icyo gihe mu by'ukuri nabaga mfite cumi n'umunani ntabwo yabaga cumi n'itanu icyo nshaka kuvuga ni uko ibye n'abandi ibyo twanyuzemo byaduhaga nta guteta nta mwanya n'abandi ndabizi ko nta guteta nta n'impamvu yo guteta kudateta rero byatumaga utekereza utari ko kuki cyangwa ejo hazaba hameze hate kuki ari igihe bibaho gutya ese umuntu yabivamo gute ntibigarukiraho ukishakamo uruhare rwawe ubundi nyine uri umwana ibintu byose birakurenze nibyo n'abakuru birabarenga nkanswe ariko ntibikubuza gushakisha uruhare rwawe cyangwa impamvu cyangwa kwibaza icyakorwa niko rero mu rubyiruko rwacu nicyo nabasaba urubyiruko kuba urubyiruko imyaka yanyu y'ubuto ntimuyipfushe ubusa ntimuzayipfushe ubusa ntimuzatete cyane guteta ni byiza bigushobokeye wateta ariko nabyo wajya ubiha igihe cyabyo ukagira igihe cyo guteta ukagira igihe cyo kuvuga ngo ariko kanitonda ubungubu ejo sinzi uko byamera cyangwa nitegure guhangana n'ibizaza ejo nicyo niyo somo numva navana no mu kibazo wabajije nuko nagisubiza niyo wakura uri mu buzima bwiza ubuzima bwiza ni ubuhe ariko ubuzima bwiza ni ntabwo ari tombora n'uwatomboye bimwe bagura amatike ya tombora ukabona amafaranga menshi udakuze mu mutwe araguhitana ukiyafite cyangwa agira atya akarigita akabura sibyo iteka umuntu uko yiyubaka ni ngombwa no guteta rero biri hagati aho natomboye mfite ibintu hafi byose nagira isaha yo guteta nkagira n'isaha yo kurinda ibyo natomboye kugira ngo bikomeze bingoboke igihe mbishakiye ariko noneho bibe no kugoboka n'abandi